us on the beat. Joshua sent two spies, Ward Aviv and Martin Smith, tonight to cross the Jordan. We spent 100 years in Jerusalem. 80 journeys in Nawagona, Muchamagani nani mirongo inani numunani. Bari bagiye kwambutsa isi, tukambuka tukigira mu gihugu cy'amasezerano, mu gihugu cy'amata n'ubuki, mu gihugu cyo mu ijuru. Iyo tuza kumvira 80 journeys in Nawagona, ubu tuba twibereye mu gihugu cy'amata n'ubuki, mu gihugu cy'isezerano cyo mu ijuru. Iri joro turambuka Yorodani, tugere muri Kanani. Ibyorezo bizageza imperuka, intambara ikirene nirangira, hazabaho itegeko rimwe rizategeka isi yose, iyi ntambara ya ikirene. Yes.